Ambia ba manu sababu bese kibyoga juro nabandi benshi cyane kabisa muri rayon ibintu birakomeye nahandi hose iryo no yeno reka tugambia twagiye tumugarukaho Kelvin Mubanga Kapamba rusabana nduru zavuze inyarugenge Kapamba ikintu gisigaye gusa no kurangiza gukina Kosafa aza kwambara ubururu numwe akazana no bita Andrew Pili habari fili bavuga pirimo urumva Andrew Pili muri Rayon Sports wana banyazambia ni ikibazo cy'igihe gusa incundura ngo barazishwanyaguza bose bakina muri attack barutazamo akomeye cyane nk'uyu Kelvin Mubanga Kapamba umusore w'imyaka 26 urumva yazamukiye muri Nkana ajya muri Power Dynamos agaruka muri Nkana ubu ari muri Zesco United numwe mu bakinnyi bakomeye cyane agakina n'ikipe y'Uganda Zambia kuva 2013 ayimazamo imyaka 10 ni rutayizamo mu rwego rwo hejuru ariko ngushora no gukina inyuma y'abataka agakina nk'umufataka ahita ku 10 ni ikibazo rero mu kigihe ariko muri rayoni aryamyemo n'imizi n'ibintu byose Sport no kwitondera abanyazambia bari mu bantu bazi umupira Zambia ubu abazamu yani ongiye kubonera ubuhanga bw'abazamu kuko bataka bo barakomeye pe bazaba ari muri champion ama ekipe aguze icyo bita bataka tugiye kubona abazamu rero kuko amashoti ho bazayarya pe azavuza ubuhuha cyane ubwo rero undi twababwire muri Rayon Sports we rwose kugira ngo birangire iby'uyu muhungu w'i Burundi aje rwose nani muri press conference navuganye n'abantu ku ruhande inde Alfred no mu media tele komeye cyane ko basanze Pichu na Abed biri kugorana katwa tubwire kuri Pichu na Abed Pichu na Abed baramutse bivuganye n'Rayon Sports umwe kuri umwe atari mu agent wabo byakemuka ariko mu agent wa Pichu na Abed Arno nta kindi kinashaka kumva ni miliyoni 40 ku mukinyi umwe imyaka 2 na 40 kuwundi imyaka 2 atari miliyoni 48 ariko wabwiye ati ntabwo ishoboka ariko nka Pichu na Abed akavuga ati niyo badama 25 biragaragara ko nandi kipe tuzakina hano mu Rwanda twazemera ku agent yateranya akabona imisago nta kintu kiri gusaguka akavuga ati 40 kuri abakinnyi babiri Sport ariko akavuga ati rero abakinnyi barahari aho mwavuye turahazi ni Burundi twajyayo tukarema abandi bakinnyi niyo mpamvu yigabye Burundi iri kuvugana n'uwo bita Haruna Majaliwa Haruna Majaliwa nuko ntavuga umuntu wambwiye ko biri kurangira kandi nimwe mu bayobozi ba Rayon Sports yambwiye ati harabura icyo bita release letter bamutumye release letter baramuha miliyoni 25 ubwo rero nawe ari kuvugana n'ikipe ya Bumamuru ngo imuhe iyo release letter kuko yarasoje amasezerano ariko abakinnyi b'Urundi hari usanga ari mutumwe tugobeko mu masezerano yabo badasobanukiwe neza naramuka abonye release letter miliyoni 25 Rayon Sports irazishyura akina kuri gatandatu kabisa nayo zimye match na Namibia wahara gatanu ariko Haruna Majaliwa ngiye abantu twaganiriye ubu n'uko nabambiye akina ya gatandatu gakondo ya indi yo kwiyanduza urumva imwe abamakirika imwe abamakirika mutaramu munyamakuru akuye nanjye aranga kuvuga amujyana n'aba pitsu ati munsi bana ngo ari hasi i evana ibyo kuvuga ngo bya bindi none tukarisha pitsu mu kipe gihugu ngo ikipe oya biterwa na protocol mutoza ngo babivuga ngo nako ari hejo ngo nako kase cyane igira abakinnyi bakinira imbere benshi bamushyiramo ari umuntu nyine wo gukora ibyo bintu by'amadati ariko by'amadato aka ariko abanyamakuru b'Urundi rwose bavuga yuko nta na ore n'umuntu itwa Pichu bavuga ko Pichu amurushape sinzi ariko Pichu ni mwiza muri box to box n'ubundi ariko ni hakina kuko nka muri Kiyovu nyuma yaba ari Pichu yari sezo iri asezo ya mbere akina gasisi Pichu ni nyuma yari hanakinye muri Kiyovu giye gasongo rero yaravunitse mane Pichu n'umukinnyi ubwo rero urakuvuga ati mu gihe Pichu yabatemeye turi na Majari waza afunga gatandatu ntacyo bitwaye imbere tumushakira abo playmaker babiri beza afungiye gatandatu abari mu ikipe ya Rayon Sports ubwo bigaragara ko rero aba icyo abafana mwamenya reshyize imbaraga mu gushaka rutahizamu ryana ndetse n'abamediateri bakomeye donc rayon yarangije ikibazo cy'ikizamu Tamare arahari yarasinye byararangiye yakoze byose itsinze ibizamini ni umukinnyi wa Rayon defense rero ntago iri kugura mu badefenseri cyane yesani yaho yize departement yari kenewe mu right back agomba gukina Rayon ibumoso naho kare akabugingo akishuro ni neza tuma defense arahari rwatubyaye ba mitima barahari yarongereye urumva na nuza bazamugaro yange ndahe imana nk'umusimbura niba kuri amezi atari so ubirebye rero nkuko nabo bari impande zabo ojerarahari nta kibazo urebye rero icyo gukora ni ugushaka uruhande rumwe
urufatanye rwa Ojara Koja na zasinya buri uko biri kose bagashaka Mediane oya Ojara zasinya n'abaririmbo oya Lirepo Lirepo we Glody Makare tubisesenguye na Ronnie Nzori Lirepo na Shaw Lirepo biragoye nuko nyine dukunda abantu uko bumva makuru y'amazina remera ariko Lirepo ari kuri Lirepo yari asaka ari transfer rumors oya reka twa abantu mu ncama cyo kugira ngo tujye kuhabye ama transfer gato twabiremenye Lorenzo ukoresha 2 minutes utubwire Lirepo ko nataza muri Rayo tujye kuri AP Lirepo n'umukinnyi w'imyaka 22 ni 6 ni 5 umukinnyi ukomeye mu Kongo mani ukiri muto akina impande zombi no mu wingu kina kuri 11 no kuri 7 akinisha amaguru yombi no mukinnyi kuri level yuko we arota gukina muri Europe nubwo abaye ikibazo kinambara mu gihugu cya Sudan aho akina bigatuma champion ihagarara kuri Benge bahise bamuhungisha bituma abakongo mani batatu bahunga bakerewe ariko umupira arawufite ntigeze avunika ari en forme ameze neza ekipe Yanga Africans yarakomanze ishaka kumusimbuza Bernard Morrison yarakubwiye byo turaruzi na ekipe yakinye finali ya Confederations Cup ejo bundi Yanga yarakomanze barabwira ngo uyu Lirepo dushobora no kumubatiza mu gihe iyi championa ihagaze tubahunizanyo igihe gito cy'umwaka ariko Salera Hembwa avuye hano birasaba ko muhemba yigomwe birasaba ko muhemba ahembwa miliyoni 18 like za amafaranga y'u Rwanda like 1000 birenga cumi na birindwi by'amadolari ya Amerika ni amafaranga menshi amafaranga ntacyo ahembwa ahembwa ibihumbi cumi n'umunani by'amadolari hariya mu ikipe ari ya Simba n'umunani ku kwezi Simba amenye ko Young Africans yakomanze ishaka amakuru ya Perezida bayibwiye amafaranga ahembwa ikuramo izindi cyangwa kugira ngo bumve ko leta abona amafaranga yo kumugura umutipe cyo ari Lirepo yaguzwe ibihumbi 600 ava muri Congo ajya muri Sudan yanashakwaga na Radio icyo gihe yaguzwe ibihumbi 600 dore isa sengwa twakuzana Lorenzo mu buryo bwo mu masaha arenga 30 tujye kwa Kamuze tuti tuvuge ko bavuze ngo mudeye kimwe cya gatatu twa yayo twamuguze bamuguze 600 babwire ati mudeye 200 200 y'amadolari rero yagumye kimwe 200 miliyoni 200 z'amanyarwanda miliyoni 200 yo yazi barakumutse tabisoboka umuganda avuga ati byo bizibu ico tudicishiremo murongo kuri kugabanya gatatu tuvuge umushahara wa 18 by'amadolari tugabanyemo gatatu ubwo ni bitandatu babwire rero ati nta kibazo ngatugabanyije gatatu umushahara ni mu mwembe bitandatu Rayon Sports yahemba umukinnyi miliyoni 600 z'amanyarwanda ari umukinnyi ntago bishoboka tabakire benshi ari aho ushobora gufatira initiative ibyo ntibishoboka oya ariko akaba ibyo bagabanya bishoboka ari yari yahemba se bibiri byibura ibiri by'amakipe menshi yo mu majyaruguru ya Afrika mu Barabu ari fuzwa n'amakipe muri Tanzania akomeye Simba na Young Africans sari yarabagoye nta kintu na kimwe Rayon Sports ya convenka Ibyo muvuga ndabyumva ariko Rayon Sports nabyo ibyo bintu ngo arabimenye Rayon Sports ngo ibyo bintu arabimenye hanyuma ngo imwe muri company za tele nkunga Rayon Sports niyo yemeye kubazanira Lirepo are no era gushoboka aya turi gutishira no na na yarabonanye kugira ngo aze yarabonanye kandi yarabonanye ni ibintu byashoboka riga Lirepo biramutse bidakunze mu makipe y'abara bari kumushaka aba bakomani ntabwo bakunze ubwo batari gukina ubwo nka sport biramutse bidakunze Lirepo kuri gatanga amagana oya ntago biri ntago biri muri aya mafaranga yo kubatera inkunga kumugura oya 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 ntago ntago so ngura profile ya yego tse mwego tse bari integere ntago bigereranye ikibazo Lirepo umukinyi uri ufite ambition twagiye muri FA katuye muri APR rezo abantu ndetse no hanze iyarwo muri iminsi rero ikomeje rwose kugenda ibintu bishyira ku murongo ku munsi wejo Iberi mu byukuri hari ibyo yari yateguriye abakunzi bayo bijyanye n'umwaka utaha w'imikino esingira ngo ku munsi wejo cyari ikiganiro n'itangazamakuru yaba umuyobozi wa Rayon Sports cyangwa se perezida wayo akaba ari Jean Fidèle Uwayezu ndetse na namenye Patrick akaba ari SCG w'ikipe mwanditseho ariko bazajya bagerageza uburyo bwose agomba kureya match yicaye neza mu ntebe azajya agenerwa jezi imwe mu za Rayon Sports azajya ahita muri away cyangwa se ni home ahite mu bamuhemi imwe muri izo jezi gusabwa icyo twarenzaho aya matike uyo kandi nawe azabemereye kujya muri half time lounge ariko we itari VIP ariko hari VIP ubwo nabi cyo kurya azajya bakemerewe cyo muri VIP ubwo ariko byagashya umuntu uzagura wifuza kugura no matike yagura muri tranche abiri cyangwa se mu byiciro bibiri ukagura mu cyiciro cya mbere bakayivalida by'amezi atandatu amezi atandatu yashira ubwo ukongera kwishyura andi mafaranga asigaye
ubwo ikindi abakunzi ba sport bamenye nuko icyo bita Rio de izaba ku itariki eshanu zo kwa munane ubwo rwose Rio de izaba bakamurika abakinnyi bakanatangarizwa wenda ikipe izaturuka hanze izakina n'ikipe ya Rio Sport ari nako kandi ku itariki 10 z'ukwezi kwa 7 imyitozo y'ikipe Rio Sport izatangira ku mugaragaro bivuze ku itariki 10 ikipe Rio Sport izaba yaragerageje kuba byibura nka 90% yaramaze kwibika abakinnyi izakoresha mu mwaka w'imikino utaka kugira ngo itangirane nabo championnat reka rero twita cyane tubanze twumve president w'ikipe ya Rio Sport avuga uburyo Rio Sport irimo yitwara ku isoko ry'igura n'igurisha ndetse n'uburyo biteguye umwaka utaha w'imikino binatwinjize mu matransferi avugwa muri iyi ekipe cwa ubu rero turimo turarambagiza abakinnyi bashobora kudufasha duhereye kuba twari dufite turimo turarambagiza n'abandi turarambagiza ndetse n'abatoza na staff technique mu rwego rwo kubaka ekipe zikomeye zombi zizakora izo nshingano nababwiye zakina umwaka utaha ni akazi rero gakomeye gasaba guhitamo gasaba kwitonda gasaba kujya inama gasaba kurambagiza neza no kureba uwo mwifuza neza gasaba kubaka ekipe mu buryo umwaka utaha atazaba hari amakosa yagiye aba ibyo ntitwatinye kubivuga muri za recrutement ugasanga uzanye umuntu umukinnyi ndetse w'umunyamahanga utanze amafaranga uhemba amafaranga menshi ugasanga umwaka urangiye nta musaruro muhaye ariko ibyo bibaho nubwo haba hari amakosa yabaye abantu bagenda biga ubu ngubu rero nicyo twirinze ariko turagenda buhoro kuko turacyafite umwanya uhagije wo kurokita nubwo ngengabihe yasohotse ubu byaje imbere champion izatangira kuri 18 zo kwa 8 ariko 12 dufite super coupe naho tuzakina n'ikipe ya APR ibyo byose rero tugomba kwitegura ibisigaye byose kubitegura mbere y'ayo matariki nisubiza na kimwe mu bibazo warumbajije ibyo turimo dutegura turifuza ko Rayon Sport Day umunsi muzi ko dutumiza ikipe cyane cyane iyo hanze niyo niko tubitegura tukamurika abakinnyi tukabaha nimero zabo tukamurika imyambaro bazambara hakaba ibirori tugakina match amikare n'ikipe tuzaba twaratumije bizaba itariki 5 z'ukwa 8 ubwo bivuga ko kugaruka hino tuzaba twatangiye imyitozo ndetse ahubwo tuzaba twakinye n'izindi match amikare twifuza ko twaba twakinye n'indi kipe hanze imwe yenda n'ebyiri zo mu gihugu kuko igihari gito murabyuka umwaka ushizeho twari twatumije kipe zigera kurenye eshatu twakinye match zisanzwe za gicuti n'imwe twakinye kuri igikombe cya umunsi wa Rayon Sport ariko ubu kugihari gito dushobora kuzashaka turakenera gushaka match amikare ebyiri cyangwa eshatu zo mu gihugu kuko ushobora no kwikina hagati mu cyumweru noneho n'ebyiri mpuzamahanga imwe ari izaba tariki 5 z'ukwa 8 turifuza rero kuba twatangira imyitozo bitarenze itariki 10 z'ukwa 7 nicyo cyifuzo cyacu tukaba rero turimo twitegura aho twagiye turambagiza kugira ngo abakinnyi baze tubashakire ibyangombwa hari aho ibiganiro bigenda bigera kuri 80%, hari n'aho bigera kuri 90% bikongera bigasubira inyuma. Ibyo ni ibisanzwe muri negotiation za kontra. Umurongo umwe ushobora kuba mutumvikana watuma mutumvikana, ibyo ni ibisanzwe. Ariko icyo tureba ni ukugira ngo tubikore twitonze tudahubutse nta gitutu kugira ngo tubake ibintu birambye kandi dutegure amakipe meza iyi sezo taha. Umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport Jean Fidèle agaruka kuri byinshi cyane, avuga ku bijyanye no kugura abakinnyi, avuga ku bijyanye no gusukura imyitozo no gutangira imyitozo ndetse n'ibijyanye na Rayon Day ndetse n'imikino ya Agicuti, ngira ngo avuze ko imyitozo ndetse n'ibijyanye na Rayon Day ndetse n'imikino ya Agicuti, ngira ngo avuze ko bagomba gutegura imikino byibuze